Isi yo yikaraza wari umukoresha ahinduka umukozi. Nera amaze gusohorwa mu nzu akagwa mu gituza cya Brice, yahise amukomeza cyane ntiyamurekura. Brice nawe arahinduka cyane kuko yumvaga ari guhandwa igihe Neri yari mu gituza cye. Mu ntekerezo za Brice hazagamo amashusho y'ubuzima bwose yanyuzemo mbere y'uko aza kwaka akazi kwa mushiki we. Akongera kibuka ibibi byose Neri yamukoreraga kugeza ubwo amuhwanije n'igikuta agahera umwuka. Nuko Brice umujinya uramwica amwiye akamusunika. Yarebye bosi, areba Olivisi, areba na Neri, ubundi arigendera. Neraza amwiruka inyuma amukurikiye kugeza ubwo Brice yinjiye hamwe babaga. Neragize ngo amubwize ukuri ko iyo nzu yamaze kuyigurisha n'ibyarimo byose, abona Brice akuyemo urufunguzo afungura inzu arinjira. Nerakomeza gutera intambwe gake gake yumiwe. Yari azi ko Brice ari wohereje abaza kugura iyo nzu n'ibyarimo byose. Neri yabitekerejeho cyane biramushobera. Arahindukira asubirayo kuko ntiyumvishaga ibi kumubaho. Haciye igihe cy'iminsi itatu, Neri yagarutse ahahoze ari iwe. Asanga Brice ari gufura imyenda. Brice yamurebanye uburakari bwinshi, arahita apfukama amusaba imbabazi. Brice nta kindi yakoze, yahise amusunikira ibase yarimo imyenda yafuraga.
se ashaka ndi kubereke yajanga nange ku se gaye mu mesera shari njya basiraga n'ingenye nasha neri wari umukoresha ahindutse umukozi neri yatangiye gufura imyenda ya Brice ari nakakomeza kwibaza uburyo inzu yaba yaragiye mu maboko ya Brice Nyuma akora indi mirimo yo mu rugo Brice yicariye. Ngahise yikaraga ugasanga wari umukoresha ni uhindutse umukozi. Wari umukozi ahindutse umukoresha. Iby'isi ni hatari. Mbere yo kugira uwuhemukira jya ubanza utekereze kabiri unazirikane ko isi turimo turi abagenzi wisanze ubuzima kamarira n'agahinda ubona bavuka abandi bagapfa bikakubera ihurizo ariko humura nshuti komera bizashira Murashuti bizagiri herezo And even though the life is beyond what is can Never, never, never give up Everything will be fine Even though the life is beyond what is can Never, never, never give up Everything will be fine Never, never, never give up